yabarwanyaga ku mugaragaro akoresha abantu yakoreshaga ni abanyamadini n'abanyapolitiki. Mu kinyejana cya mbere yakoresheje ndetse abasadukayo, abafarisayo, abanditsi b'amategeko ndetse n'abatambyi na Herode umwami w'abayuda. Mu kinyejana cya kabiri cya gatatu nuko yakoraga. Noneho mu kinyejana cya kane atangira kwifashisha idini ya Kiliziya Gatolika ndetse n'umwami w'Abaroma Constante. Ariko mu kinyejana cya mbere yakoranaga n'ubundi n'abami ba Roma, abakayisari bagiye batambukamo muri kinyejana cya mbere. Hanyuma mu kinyejana cya kabiri n'ubundi yifashisha abami ba Roma b'abakayisari, ariko arongera anifashisha na Kiliziya Gatolika ubupapa. Ku bupapa hari igihe bwagiye bugeraho bukajya buyobora isi, papa akabagira icyo bita influence kuri politike ndetse no mu by'iyobokamana, akaba ari ubiyobora. Rero Antikristo akoranye nabo muri ibyo bihe byose, n'abanyamadini bariho muri ibyo binyejana, ahita ashyiraho iyi miryango tubona, Illuminati, abafrimaso, atangira kwifashisha mu birebana n'iyobokamana, abajesuiti ndetse n'abarose kuruwa, ashyirwaho UN, atangira kwifashisha. Noneho haza icyo bita tekinoloji ku muvuduko wihuse. Ibyo byose noneho ari kwikoreramo ariko mu buryo bw'iki bw'amayoberane. Ariko kubera ko abantu batize ijambo ry'Imana by'ukuri, ntabwo babimenya ko ngaho harimo imikorere ya Antikristo, ntabwo bashobora kwisobanukirwa keretse abantu bize ijambo ry'Imana. Uyu munsi noneho Antikristo yaje gukora mu buryo bw'amayoberane, yinjiza virus ishingiye ku birebana na tekinoloji, ishingiye ku birebana n'inyigisho z'ubuyobe za prosperity, ishingiye ku nyigisho zirebana n'ubuntu butangaje z'ubuyobe, ishingiye ku birebana n'inyigisho zigira nk'aho ari ukuri kandi atari ukuri. Noneho iyo virus inashingiye ku nyigisho zirebana n'ibitangaza bya Yesu. Iyo ni virusi igenda yinjira mu bantu bagata umurongo w'ijambo ry'Imana, ntibamenye kwezwa icyo ari cyo, ntibamenye gukura mu gakiza icyo ari cyo. Dusobanura abami bo mu isi ukuntu bari kwisuganya, tugaragaza uruzi rwa Ufurate ko rumaze gukama, kandi abami niho bagomba guca kugira ngo batere Isiraheli, kandi aba bami bagomba gutera Isiraheli. Itorero ryakuwe mu isi, bivuga ngo itorero rigiye gutaha kuko Ufurate yamaze gukama. Iyi miryango ya Satani iri kugenda izana iterambere ry'umubiri na tekinoloji na za microchip n'ibindi. Abatemwe de Jehova mu gihe twebwe tubona ko ahubwo ari ibigaragaza gusaza ku isi, bo bavugaga ahubwo isi iri guhindurwa nshya. Itorero rizagera mu ijuru. Abatemwe de Jehova ko bavuga yuko batazagera mu ijuru, ahubwo bazajya mu ijuru ari 144. Ikinyoma. Abatemwe de Jehova ni abafrimaso, barayobya abantu benshi ku isi. Nshuti z'Imana mube maso, hari ibitangaza bitatu bizaba mu ijuru, bizaba kuri buri muntu wese uzaba ugeze mu ijuru. Niba hari ikintu gikomeye nshuti z'Imana, ni ukuzabona wisanze mu ijuru. Abantu benshi mu isi bafite ubuyobe bwinshi butandukanye, abantu bafite inzira nyinshi z'agakiza bihimbiye, kandi Yesu ari we nzira n'ukuri n'ubugingo. Anjyana ku musozi munini kandi muremure ndi mu mwuka, anyereka ururembo rwera Yerusalemu rumanuka ruva mu ijuru, rwiteguwe nk'uko umugeni arimbishirizwa umugabo we, rufite ubwiza bw'Imana. Ngo kurabagirana kwarwo ni gute ushobora kwandikira sheri wawe amagambo ajimije atabasha gusobanukirwa kandi umukunda. Bibiliya ntabwo ari amayobera matagatifu nk'uko padiri abivuga. Imana yatwandikiye urwandiko kandi rurasobanutse neza, umuntu urusomye ashaka gukizwa akarubamo atabyigishijwe na bishop runaka. Igitangaza cya kabiri kizabera mu ijuru ku bantu bazaba bashyitseyo, ni ukubona uwo watekerezaga kazagerayo utamubonyeyo. Ibyo nibyo bigize ubutumwa bwiza ubwami bw'Imana. Iyo niyo package Imana yahaye itorero rigomba kujyana bikagera ku isi yose. Kuvuga kwa Yesu, gupfa kwa Yesu, kuzuka kwa Yesu, kugaruka kwa Yesu, urubanza kuba tuye isi ndetse n'ubugingo bw'iteka kubaha Imana. Umuntu utigisha ibyo ni umuyobe, utigisha ibyo ari kujisha abantu. Yesu gusa niho twahamagariwe kubwira abantu. Yohana abonye noneho ba bantu bose baturutse mu mahanga yose, mu moko yose, mu ndimi zose, mu miryango yose, bahagaze imbere y'umwana w'intama n'imbere y'Imana, ngo bambaye ibishura byera kandi bafite amashami y'imikindo mu ntoki zabo. Tunezerwe, twishime, tuyihimbaze, kuko ubukwe bw'umwana w'intama busohoye, umugeni we akaba yiteguye. Hahirwa batorewe ubukwe bw'umwana w'intama. Ayo ni amagambo y'ukuri kw'Imana. Zaba kumwe na Eliya, zaba kumwe na Abraham, tuzahora turimba ushimwe mwami. Reka nongere ngusuhuze inshuti mukundwa kandi muvandimwe, wowe ubana natwe ukurikirana ubutumwa bwiza bukomeza gutambuka kuri iyi platform ya AYALONI TV, shakiro ry'ubutumwa bwiza bwami bw'Imana. Ndagusuhuje ngo gira amahoro y'Imana. Muraho neza mwese kandi murakomeye aho muri mu bihugu bitandukanye. Imana ibahumugisha cyane kandi Imana ibanezeze muri byose. Abanyarwanda mwese mwumva ururimi rw'ikinyarwanda muri mu bihugu bitandukanye bya Afurika, bari mu Rwanda ndetse n'abandi bari mu bihugu by'Uburayi, Amerika,
Aziya ndetse no muri Australia. Turabizi ko abanyarwanda isi yose twamaze kuyigeramo. Hanyuma turashimira n'abandi mwese, abarundi mwese mwumva ururimi rw'ikinyarwanda, kuko muri bene data, muri abavandimwe, kuko ururimi rw'ikinyarwanda n'ikirundi ntabwo babitandukanya rwose, bisa nkaho hari bimwe bitandukaniyeho gatoya. Namwe Imana ibahe umugisha, turabafite benshi badukurikira. Turashimira n'abandi nabo babasha kuba bavuga indimi zishamikiye ku rurimi rw'ikinyarwanda, abanyamurenge, abanyabwisha, babandi bose Pastor Musisi akunda gusuhuza. Turabashimira mwese rero kubera ko mufata umwanya wanyu mukumva ijambo ry'Imana. Reka dusenge rero kugira ngo Imana ibane natwe. Mana, turagushimiye kubw'uyu mwanya mwiza duhaye. Turagusaba kugira ngo utubabarire ibyaha byacu n'ibicumuro, amaraso yawe atwuhagira tuboneze. Mana, uduhe kugiraho umugisha twese duhembukira imbere yawe, maze ubutumwa bwiza tugiye kuvuga bwe kugira inkomyi, kandi imbaraga z'umwuka wera zibuherekeze, kugira ngo bubashe guhembura abantu bose baryumvishe cyangwa se babwumvise n'abazabwumva ikindi gihe, ariko ababwumvishe nonaha barimo kubwumva akakanya, reka bubahindure bene data bose bagiye gukurikirana ijambo ryawe, rigira icyo rikora mu buzima bwabo, kandi ijambo ryawe rihembure benshi ku isi, abantu bashaka kumenya. Turagushimiye rero kuri Imana iri kumwe natwe, kandi ukaba uri bubane natwe. Habwe ikuzo n'icyubahiro, tubyambaje twizeye mu izina rya Yesu, amen. Nkuko bisanzwe amazina ni Jalik Ikingeneye, ni missionary, kubera ko twabonye ko aricyo gikwiriye ko twamamaza ubutumwa bwiza ngo dusoze misiyo ya Yesu dusanga mu ijambo ry'Imana muri Matayo 28 murongo wa 19 na 20. Iyo niyo misiyo Yesu yasigiye itorero mu isi. Niyo mpamvu tugomba gusohoza icyo umwami yadutumye, icyo papa tubwira tukagikora, kandi nitugikora neza tuzakigororerwa. Akaba aricyo dusabira abantu bose bafite amadini yabo, abayoboke bayarimo, nuko dusohoza misiyo ya Yesu dusanga muri Matayo 28 umurongo wa 19 n'umurongo wa 20. Misiyo ivuga ko dukwiye kugenda, ntabwo dukwiye kwicara, ahubwo dukwiye kugenda, kandi aho tugiye tugahindura abariyo. Twamara kubahindura tukababatiza mu izina rya Data wa twese n'Umwana n'Umwuka wera. Nyuma yo kubabatiza tukabigisha, tukabatoza. Twamara kubatoza nabo bakagenda. Rero ngaho nguko niyo misiyo turimo turasohoza, kandi ndabikwifuriza nawe. Ubushize twakoze ikiganiro cyiza kiryoshye kirebana n'amateraniro. Abantu benshi byari byarabayobeye, ese ko mugenda mubwira abantu, mwereka abantu amadini barimo, ibibazo amadini afite, ubuyobe burimo, ubuvangirwe, ndetse n'uburyo hari inyigisho zitari zo zirimo, ndetse n'uko amadini amaze kwifatanya n'inyamaswa, ariko ubutegetsi buyoboye isi, umuryango w'abibumbye, ndetse bakifatanya na papa, ndetse n'ahandi n'iyindi miryango ikomeye nka za Illuminati, abafrimaso. Ko tubibona ibyo muvuga ko mubigaragaza, dukora iki? Kandi Bibiliya ivuga ko tugomba guteranira hamwe, tugaterana iteraniro ko Imana ibyemera, mukamusohora abantu muri ziriya nsengero cyangwa mu madini yacu. Hari ikiganiro twasohoye rero gikurikirane, ni ikiganiro kivuga ku birebana no guterana. Ni topiki ivuga ngo ngaya materaniro Imana ishaka, Imana ibamo, kandi abayarimo nibo bazajya mu ijuru, abandi bose bazarimbuka. Iyo niyo topiki. Ubwo nugishaka ukirebeho, ugisacinge, urakibona kuri YouTube. Twasobanuye amateraniro Bibiliya ivuga ayariyo. Twabonye ko guterana ari ngombwa. Tubona ko hari amateraniro menshi ku isi y'abantu baterana ariko badateranye mu izina rya Yesu. Ariko twabonye ko Bibiliya ivuga ko tugomba guterana. Icya kabiri, Bibiliya ikavuga yuko tugomba guterana mu izina rya Yesu. Icya gatatu, tubona yuko kandi hari umubare Bibiliya yapresije ikagaragaza abo bantu ko uwo mubare niwo ugezeho wuzuye nk'uko Imana uvuze, icyo bazasaba Data cyose azakibaha. Yaba bya bindi by'igaburo ryera amadini yazanye, gushyingira, gushyingurwa, ndetse no kubatiza, abo ngabo nibabisaba Data ngo babikore, azabibakoresha. Bapfa kuba bateranye mu izina rya Yesu. Iryo teraniro rero uzarisangaho Bibiliya igaragaza umubare waryo. Ikindi nuko twabonye ko iryo teraniro hari amasezerano atatu Imana yabahaye. Icya mbere nuko Imana avuze ngo bazaba banjye ku munsi nzakoreraho. Icya kabiri, bazaba amatungo yanjye bwite. Icya gatatu,
nzabababarira nk'uko umuntu ababarira umwana we umukorera. Ayo ni amasezerano atatu Imana yahaye iryo teraniro ry'abo bantu riterana mu izina rya Yesu, kandi icyo risabye cyose Imana ikakibaha. Ubu rero turagarutse noneho mu gitabo cyitwa ukuri nahishwe, mu kiganiro cyitwa igihe cyanjye. Igitabo ukuri nahishwe ni igitabo gikubiyemo inyigisho za eschatology. Tumaze igihe turimo turacyigisha, ni igitabo twanditse, turi kwandika n'ikindi noneho cy'ubusobanuro bw'ibyahishuwe bwonyine. Ubusobanuro bw'ibyahishuwe turasaba muzadusapotinge kugira ngo gisohoke ari kinini, ko kizaba ari kinini cyane, gishobora kuzageza muri page nibuza nka 800. Umva kizaba ari igitabo kinini cyane, kandi niba ngombwa tuzasohora za volume kugira ngo buri volume yose abantu bajye bayisoma niba ari ntoya, nyuma noneho tunagitanyiriza hamwe, umuntu gishaka cyose akigure. Rero tugarutse mu kiganiro igihe cyanjye gitambukamo ziranyigisho z'ubwoko butatu, inyigisho zirebana n'ibihe by'iminsi y'imperuka, kugaruka kwa Yesu ndetse n'igitabo cy'ibyahishuwe. Iyo tuvuze ngo ibihe by'iminsi y'imperuka ni inyigisho zirebana n'ibimenyetso byose bigaragaza ko isi igeze ku iherezo, kandi ko ubwami bw'isi bugiye kurangiza ibyabwo, kandi ko isi ishaje Imana igiye kuyikuraho ikazana ubwami bwayo buzahoraho iteka ryose, nkuko tubisoma muri Danieli ibice 2 murongo wa 44 na 45. 44 haravuga ngo hanyuma y'ubwo bwami Imana yo mw'Ijuru izimi ku bundi bwami buzahora iteka ryose, ngo kandi ubutware bwabwo ntibuzazungurwa n'indi shyanga, ahubwo buzamenagura ubwo bwami bwose bubutsembeho, kandi buzahora ku ngoma iteka ryose. Rero inyigisho ya mbere itambukamo ni igaragaza ibimenyetso byose by'iminsi y'imperuka, bigaragaza kurangira ku isi, bigaragaza ku isi idandabiranye kandi igiye kurangira. Indi nyigisho ya kabiri itambuka muri kiganiro cyitwa igihe cyanjye. Iki ni ikiganiro kimaze igihe kinini cyane, kuko no ku maradiyo cyagiye gitambukaho. Ni inyigisho irebana noneho no kugaruka kwa Yesu, kugaruka kwa Yesu ariko kuzamurwa ku itorero. Hakaza noneho rero n'indi nyigisho ya gatatu, noneho aho twigisha ibyahishuwe byonyine, ari byo turi gusobanurira abantu kugira ngo bamenye igitabo cy'ibyahishuwe. So uyu munsi rero tugarutse noneho ku nyigisho zireba no kugaruka kwa Yesu, igitabo cyitwa eschatology cyangwa se eschatology, cyitwa ukuri nahishwe. Ni igitabo gikunzwe cyane, kimaze guhembura abantu benshi ku isi. Abanyamahanga bagitwara ni benshi. Muri Amerika barakijyana, mu Burayi barakijyana, za Australia barakijyana, mu bihugu bya Afrika za Zambia za Malawi baragitwara, mu Rwanda ho mu ntara hose muri Kigali birirwa bagitwara. Mbega abantu benshi kimaze kubahembura. Abapasiteri, ababishop bamo kukifashisha mu kwigisha inyigisho zo kugaruka kwa Yesu, babandi bakiri mu murongo wa nyawo, kuko hari abantu bazima bakigendera mu murongo wa nyawo. Uyu munsi rero tugarutse muri izo nyigisho za eschatology dusanga mu gitabo ukuri nahishwe. Ni igitabo twanditse kandi kiryoshye, kigizwe n'ingingo 12. Ingingo ya mbere ni ingingo irebana no kugaruka kwa Yesu ariko kuzamurwa ku itorero. Ntabwo ari kugaruka kwa Yesu gusa, kugaruka kwa Yesu harimo kuzamurwa ku itorero, kuko Yesu nagaruka azabaje gutwara itorero rye, cyangwa se azabaje gucyura umugeni we. Ingingo ya kabiri irebana n'imikorere ya Antikristo mu bihe bitatu. Ibi twarabisobanuye. Igihe cya mbere yatangiye ryarageza ryari Antikristo arimo gukora. Yakoraga ate? Yakoranaga n'abandi. Ni iyihe ntwaro yifashishije mu kurwanya itorero? Kuko iyo bavuze anti bisobanura uhakana cyangwa uwishyira mu cyimbo. Iyo hiyongeyeho ngo Kristo babisobanuye ngo nuhakana Kristo cyangwa uwishyira mu cyimbo cya Kristo, akicara ku ntebe ya Kristo akaba ari we umwitirirwa. Rero twasobanuye uyu Antikristo yatangiye kurwanya, kuko Antikristo agomba kuba yaraje Yesu yaramaze kuza. Na wese ataraza ntabwo izina Kristo ryari ryakamenyekana ku isi. Izina Kristo Imana yaritanze nk'ubuhanuzi igaragaza ko nyiraryo azaza mu isi. Kristo bisobanura uwasizwe, aho ni mu rurimi rw'Ikigiriki. Hanyuma mu gihe burayo bikaba yitwa Mesiya, byose bikaba bisobanura uwasizwe. So rero bavuze Antikristo bivuye ngo nuwaje aje kurwanya Kristo no kwishyira mu cyimbo cye. Ntabwo yaje mbere ya Kristo, ahubwo yaje nyuma ya Kristo, cyangwa se nibwo umwuka we
watangiye kugaragara urwanya Kristo. Rero twasobanuye ngo igihe cya mbere cya antikristo yakozemo ni ukuva ryari kugeza ryari. Igihe cya kabiri cy'imikoro antikristo ni ukuva ryari kugeza ryari. Yakoze ate? Yakoranye n'abandi? Ni izihe ntwaro yifashishaga mu kurwanya Kristo? Ni bande yarwanyaga? Hanyuma igihe cya gatatu twaragisobanuye yuko iki gihe cya gatatu nabwo kizatangira ryari gisoze ryari. Twasobanuye ko igihe cya mbere cy'imikoro antikristo ni ukuva Yesu avuye mu isi ukaza ugakomeza ukageza n'ejo bundi rwose mu kinyejana mu ntangiriro z'ikinyejana cya 20 mu 1940 na kangahe nyuma y'intambara ya mbere y'isi yose. Antikristo hari uburyo yakoze muri iyo myaka yose. Noneho rero nyuma y'intambara ya kabiri y'isi yose ahita ahindura strategy sasa rero, kuko muri ibyo bihe byose yarwanyaga itorero rya Kristo, kuko abo yarwanyaga n'abakristo yabarwanyaga ku mugaragaro akoresha abantu yakoreshaga ni abanyamadini n'abanyapolitiki. Mu kinyejana cya mbere yakoresheje ndetse abasadukayo, abafarisayo, abanditsi b'amategeko ndetse n'abatambyi na Herode umwami w'abayuda. Mu kinyejana cya kabiri cya gatatu nuko noneho mu kinyejana cya kane atangira kwifashisha idini ya Kiliziya Gatolika ndetse n'umwami w'Abaroma Constante. Ariko mu kinyejana cya mbere yakoranaga n'ubundi n'abami ba Roma, abakayisari bagiye batambukamo muri kinyejana cya mbere. Hanyuma mu kinyejana cya kabiri n'ubundi yifashisha abami ba Roma b'abakayisari, ariko arongera nifashisha na Kiliziya Gatolika ubupapa. Ku bupapa hari igihe bwagiye bugera bukajya buyobora isi, papa akabagira icyo bita influence kuri politike ndetse no mu by'obokamana, akaba ari ubiyobora. Rero antikristo yakoranye nabo muri ibyo bihe byose, n'abanyamadini bariho muri ibyo binyejana ba Kiyahudi, ariko noneho aza gufatanya n'ubupapa. Abanyamadini ba Kiyahudi basa nkaho bamaze gucika intege, kugeza ejo bundi mu nyuma y'intambara kabiri isi yose ahindura strategy. Icyo gihe rero abo ni bantu nibo yitwazaga, hanyuma intwaro yakoreshaga kwari ukwica ndetse agakoresha inyigisho z'ibinyoma. Ni ukuvuga ngo yicaga abantu agakoresha n'inyigisho z'iki z'ibinyoma ziyobya abantu. Noneho indi mikorere ya kabiri ni nyuma y'intambara ya kabiri isi yose yatangiye gukora noneho mu buryo bw'amayoberane, kuko icyo gihe nibwo itegeko ryasohokaga rya Leta Zunze Ubumwe za Amerika riyoboye isi yose. Bavuga ko nta muntu wemerewe kwicwa azira imyizerere ye. Icyo gihe barabirwanya, gutoteza abakristo bicwa bisa nkaho birangiye. Ahita ashyiraho noneho uburyo bwo gutangira gukora mu mayoberane. Nibwo yatangiye kuzana iterambere ryinshi ryihuse mu isi rifite umuvuduko mwinshi. Ahita ashyiraho iyi miryango tubona, Illuminati, abafrimaso, batangiye kwifashisha mu birebana n'iyobokamana, abajesuiti, igisirikare cyo kwa papa kiriya cy'Vatikani ndetse n'abarose kuruwa, hashyirwaho UN, atangira kwifashisha. Noneho haza icyo bita tekinoloji ku muvuduko wihuse. Ibyo byose noneho ari kubikoreramo ariko mu buryo bw'iki bw'amayoberane. Ahita ahagurutsa abandi bakozi be bitwaje kari abavugabutumwa, bashinga amadini akomeye cyane, zino za mega churches nko muri Amerika arahari, kwa ba Joyce Meyer, ba Kennedy Copeland, ba Prince n'abandi barahari benshi muri Amerika na hano za Nigeria. Amadini ubona yigisha inyigisho zifite power satanike. Ariko kubera ko abantu batize ijambo ry'Imana by'ukuri ntago babimenya ko ngaho harimo imikorere antikristo, ntago bashobora kwisobanukirwa keretse abantu bize ijambo ry'Imana. Turababwira ngo mwitegure tuja kwigisha icyo bita Bible study. Hari abandi bayitangiye bafite urubuga turi kubigishirizaho rwa WhatsApp, ariko Imana nidufashe no kuri AYALONI bizatambukaho. Ariko abo ngabo batangiye kwiga icyo bita Bible study kugira ngo bamenye Bibiliya be kuyoba. Nshuti z'Imana, turi mu gihe cy'ubuyobe bukomeye, aho antikristo ari gukora mu buryo bw'amayoberane. Kandi ubu buryo bw'amayoberane nibwo bubi cyane, kuko ari bwo bubasha kurimbuza abantu benshi kurenza uko antikristo yakora ku mugaragaro. Ubu ni nabwo buryo buri gutwara abantu benshi kurenza uko bicwaga abakristo bo mu kinyejana cya mbere kugeza mu kinyejana cya 19. Bo baricwaga, bagatwikwa, bakabambwa, bakagaburirwa intare, bagahanurwa mu misozi miremire, bagakatwa ibihanga, bagafatwa ku ngufu, bakicwa.
bigatuma noneho ahubwo abandi barushaho kwizera cyane bagakizwa cyane. Ariko uyu munsi noneho antikristo yaje gukora mu buryo bw'amayoberane, yinjiza virus ishingiye ku birebana na tekinoloji, ishingiye ku birebana n'inyigisho z'ubuyobe za prosperity, ishingiye ku nyigisho zirebana n'ubuntu butangaje z'ubuyobe, ishingiye ku birebana n'inyigisho zigira nk'aho ari ukuri kandi atari ukuri. Noneho inashingiye iyo virus inashingiye ku bitangaza, ku nyigisho zirebana n'ibitangaza bya Yesu. Iyo ni virusi igenda yinjira mu bantu, abantu bagata umurongo w'ijambo ry'Imana, ntibamenye ukuri kw'ijambo ry'Imana, bakigishwa ibyo gusa, ntibamenye kwezwa icyo ari cyo, ntibamenye gukura mu gakiza icyo ari cyo, ntibamenye ko bagira ku rwego rwo kunesha tekinoloji iriho muri iki gihe ngo itabanduza. Noneho antikristo ari guca aho hantu hose kugira ngo arimbuze abantu benshi kurenza abo muri ibyo binyejana tuvuze. Ikiro ni igihe cya kabiri cy'imikoro antikristo, kandi kaba aricyo gihe gikomeye ari gukoramo kurenza icyo azakora itorero ryavuye mu isi. Kuko icyo azakoramo itorero ryavuye mu isi, antikristo n'ubundi azaba asa nkaho abo asigaranye nabo ari abamwizera, kuko niho azigaragaza ku mugaragaro. Aha inyigisho nzayigarukaho hano yonyine ndimo ndabigisha, kuko ari abantu bakunda kwigisha bavuga yuko ngo antikristo ngo ntago agomba kuzaza itorero ryavuye mu isi, ngo ahubwo ngo ngataje ngo rihari ngo ntacyo yabakoze. Aza kwenda iki? Ubundi afite ubushobozi bwo kuza ubu se yanyinjirana? Wowe niba ukiri mu murongo yakwinjirana? Turimo turagaragaza bimwe mu bikorwa by'akora mu buryo bw'amayoberane. None se Yesu siwe mutwe w'itorero? Singe torero se? Singe rusengero se? Niba ari nge rusengero rwa Kristo, akaba ari nge torero, Bibiliya ikavuga ngo Yesu niwe mutwe w'itorero, ubwo Yesu niwe mutwe wanjye. Rero nge nkaba igihimba cye, ndi maso rero, kuko Yesu ambereye maso, niwe mutwe wanjye. Antikristo aho yaza hose aje, nahita mutungira abandi bakamubona. Kimwe nuko nawe niba uri mu murongo wamutungira abantu ati dore nguriye, kandi ugatugaragaza n'ibikorwa bye kuko ari ibirimbuza abantu. Ntabwo rero yakwigaragaza mu gihe njyewe nyihari nawe ugihari ukiri muzima, mu gihe Yesu akiri kumwe n'itorero rye mu isi ariwe mutwe waryo. Nose ubundi Yesu we yakwemera kaza? Yabimwemera atese kandi akiri kumwe n'itorero ngo ubutumwa bukomeze kwamamazwa? Niyo mpamvu Yesu abereye itorero maso. Niyo mpamvu yavuze ngo ryubatse ku rutare, naho amarembo y'ikuzimu yazikuka ntazarinyeganyeza. Urutare ni Yesu, kuko ariwe mutwe w'itorero. None itorero naryo rikaba igihimba. Murumva rero antikristo arakora mu buryo bw'amayoberane, acengeza gutyo, nahazigaragaza ryatashye, kuko niho azaba abonye uburenganzira bwo kwigaragaza ko itorero zaba ryigendeye. Yesu yajyanye naryo, naho Yesu ari mu isi ari kumwe n'itorero rye. Mwuka wera nimaneye kutunekera, uhoraneka yerekana imikoro ya antikristo mu buryo bw'amayoberane, tukayerekana, bamwe bakabipinga abandi bakabisuzugura, ngo ibyo ngibyo ngo ni ibyanyu, ngo mubivana hehe, kandi benshi bamo bararimbuka. Ariko ntabwo antikristo ashobora kuza ngo bikunde, kuko Yesu ari we rutare itorero ryubatseho, akaba ari we mutwe w'itorero, ari hano muri iyi si, ntaho yagiye. Rero ntabwo muzi ukuntu yavuze. Iyo usomye mu butumwa muzi ko bwanditswe na Yohana 14 umurongo wa 15 kugeza ku murongo wa 18, yaravuze ngo nimunkunda muzitondera amategeko yanjye, nanjye nzasaba Data, nawe azabaha undi mufasha wo kubana namwe ibihe byose, niwe mwuka w'ukuri. Ntibishoboka ko ab'isi bamuhabwa, kuko batamurora kandi batamuzi, ariko mwebweho muramuzi, kuko abana namwe kandi azaba muri mwe. None 18 niwo nashaka cyane, sinzabasiga nk'imfubyi, ahubwo nzazaho muri. Mana ishimwe, sinzabasiga nk'imfubyi, nzazaho muri. Aravuga ngo hasigaye umwanya muto, ab'isi ntibabe bakimbona, ariko mwebweho muzambona, kuko ndiho namwe muzabaho. Urumva rero Yesu kuba avuze ngo nzagarukaho muri, yaragarutse mu buryo bw'umwuka. Niwe uri hano mu isi n'itorero rye. Antikristo ntiyabona hano acengerera mu itorero, ahubwo arakora mu buryo bw'ubutiriganya, uburyo bw'amayoberane, aciye muri tekinoloji, aciye mu nzego za politike z'isi, aciye muri iriya miryango, abayiriminati, abafrimaso, abaroze kuruwa, abajeziwiti, ibintu byose bisa nk'ibihagariye iyobokamana muri aya madini ya gipagani ari mu bihugu bya Aziya, za Hinduzime, aya madini ya Kiyahudi, Judizime, muri Isilamu, muri aya madini ya Gipanekoti yayobye, yigisha inyigisho za prosperity, yigisha ibirebana n'ibitangaza gusa. Mu bahanuzi bavangiwe no mu bakozi bajya kuzana ubumaji,
abamajisite bakirirwa babikoza ku bantu bagatetera bakikubita hasi, abandi bagahwera, abandi bagacira ufuzi ngo ubwo ngo nibwo ngo baguwe neza. Ndetse hakaba n'abandi bajya gutira imbaraga Satani, aho bakojeje izo mbaraga, bakojeje ibiganza, basutse amavuta, basize amavuta, bakajya barota ibintu bibajyana ikuzimu, bakarota inzoka, bakarota ibyahehe. Iyo niyo mikoro Antikristo ari gukoreramo kugira ngo akomeze kurangaza umugeni ndetse no kumunaniza mu rugendo, ariko ntiyagaragara kuko itorero ryatari mugaragaza ko Yesu niwe mutwe waryo. Kandi Yesu ari maso, azi Satani, azi na Antikristo, azi n'abadayimoni. Niyo mpamvu rero akora mu buryo bw'amabibena. Akaba ariyo mpamvu Yesu ahora akangura itorero, akangura abakristo gusenga, kwiyiriza ubusa, kwiga ibyanditswe byera kugira ngo babashe kugenzura ibihe n'iminsi n'imyaka. So rero no kuvuga ngo iyo ni ingingo ya kabiri y'imikoro ya Antikristo mu bihe bitatu. Ingingo ya gatatu y'iki gitabo ukuri nahishwe twarayisobanuye, ni irebana no gupimirwa imirimo ku itorero. Ibi twarabisobanuye, itorero ryo zapimirwa imirimo mu buryo bwimbitse. Ingingo ya kane ni irebana no gutangira, so nitangira process irebana n'ubukwe bw'umwana w'intama, kuko itorero rizinjizwa mu cyumba cyo guhembwa, kwambikwa ikanzu, kwambikwa ikamba, mega bya bindi byose by'umugeni azaba ari kwirimbisha neza kugira ngo yinjirane na Yesu mu bukwe bw'umwana w'intama mu ijuru. Kuko buzabera mu ijuru, ntabwo buzabera muri iyi si cyangwa ara mu kirere. Ubukwe bw'umwana w'intama bugomba kuba Imana nayo ihari mu ijuru, n'abamarayika n'ibizima bahari. Hanyuma ingingo ya gatanu twarayisobanuye, ni ibirebana n'intambara ya Harimagedoni. Harimagedoni twarayize cyane, twarayigishije ibyo biganiro biri kuri YouTube, noneho mu gitabo ukuri nahishwe twarabisobanuye. Harimagedoni twarayisobanuye iyo ariyo, byahishwe 16 kuva ku murongo wa 12 kugeza ku murongo wa 21. Dusobanura abami bo mu isi kuntu bari kwisuganya, tugaragaza uruzi rwa Ufurate ko rumaze gukama, kandi abami niho bagomba guca kugira ngo batere Isiraheli, kandi aba bami bagomba gutera Isiraheli. Itorero ryakuwe mu isi, bivuga ngo itorero rigiye gutaha kuko Ufurate yamaze gukama. Hanyuma abami bazabone gutera Isiraheli kuko bazatera Isiraheli, Antikristo bigizemo uruhare. Urumva rero bene data, ni ikintu gikomeye. Harimagedoni twarayize rero mu buryo bufatika. Dusobanura umusozi witwa Megido, dusobanura ijambo hari, dusobanura Megido icyo risobanura. Ibyo mu gitabo kuri nahishwe birimo. Ingingo ya gatandatu ni iby'ingoma y'imyaka igihumbi, millennium, twarayigishije mu gitabo kuri nahishwe irimo. Ingingo ya karindwi ni intambara ya Gogi na Magogi. Intambara ya Gogi na Magogi twarayisobanuye nayo kuri YouTube iriho, ukugomba kubaho n'abantu bazayirwana. Ingingo ya munani no kuzamurwa ku itorero rijya kumurikirwa Imana Data twese mu ijuru. Iyi ngingo twarayize, ariko tubanza gusobanura dusenya inyigisho z'abatemwe du Jehova zivuga yuko abantu bagomba kuzajya mu ijuru ari abantu 144 gusa, hanyuma bakaba ari Abisiraheli bo mu buryo bw'umwuka, bakuwe mu mahanga yose, mu moko, mu ndimi n'imiryango. Ngabo bamaze kuboneka 144, naho abandi bose tuzaguma muri iyi si, kandi isi izagenda ihinduka paradizo. Uko igenda yubakwa, mubone abantu bagenda bayubaka bashyiramo iterambere. Iyi miryango ya Satani iri kugenda izana iterambere ry'umubiri na tekinoloji na za microchip n'ibindi. Abatemwe de Jehova mu gihe twebwe tubona ko ahubwo ari bigaragaza gusaza ku isi, bo bavugaga ahubwo isi iri guhindurwa nshya. Umve ko abatemwe de Jehova koko umuyobozi wabatangiye ari umufirimaso, kuko umuyobozi watangije abatemwe de Jehova yitwa Ruseri. Uyu Ruseri ubundi ni umufirimaso. Iyo mpamvu inyigisho ze zose zikundisha abantu isi aho kubakundisha ijuru. Abatemwe de Jehova bahorana udushusho mu ntoki, mu bitabo, tugaragaza iyo isi ukuntu igomba kugenda iba nziza. Noneho bakirirwa bareba ukuntu yubakwa, uko tubona iterambere rigenda riza. Ibi byose mubona bigenda bazana ibishinge byo kwicisha abantu, bagakora amavirus yo kwicisha abantu. Uko mwumva harimo kuza microchip igiye kuza ngo igire imbaraga mu isi, nubwo mu bihugu bimwe na bimwe na za Australia bamaze kuyifata, barimo kuyishyira mu bantu, ndetse aya ma etage. Mbega iterambere ryose mubona mu isi, abatemwe de Jehova bavuga yuko isi iri kugenda ihinduka paradizo. None rero abo ngabo bazaguma mu isi, bo ntibazazamuka kiretse 144. Icyo kiganiro twarakigishije, gifite episode 2 kiriho, ugishatse wagisangaho. Dusobanura izi nyigisho twarazisenye, kandi inyigisho ziri satanike, inyigisho z'abadayimoni, inyigisho ziyobya mbi cyane. Ni ingingo ya 8 rero twari tugezeho, irebana no kuzamurwa ku itorero. Twagaragaje ku itorero rigomba gukorwa mu isi.
na biriya 144 twarabisobanuye mu buryo bwimbitse, twarabisobanuye. Ikiganiro kirahari, tugaragaza inkomoko yabyo, tugaragaza abari bo, tugaragaza n'impamvu Imana yabavuze. Rero hano tugiye guharuka ku ngingo ya 8 igaragaza uburyo itorero rigomba gukorwa mu isi. Ni ukuvuga ngo tugiye kugaragaza neza noneho uburyo itorero rigomba gukorwa mu isi. Dusome ibyahishuriwe Yohana. Mu gihe batemwe do Jehova urabaganiza babaza ngo none mwebwe mukaba muvuga yuko nta bazajya mu ijuru bandi, ate ntabo. None aha nako abivuga bakabura icyo basubiza. Byahishuriwe Yohana igice cya 20 murongo wa 11. Aha Yohana yari amaze kubona Yesu arangije intambara ya Gogi na Magogi, none hasuka umuriro ku bari baje kumurwanya. Yohana ahita abona Yesu azamukanye itorero arijyanye mu ijuru. Tugiye kujya mu ijuru turebe rero uburyo itorero izagera mu ijuru. 20:11 kugeza ku murongo wa 14 haravuze ngo mbona intebe y'ubwami nini yera, mbona niyicayeho, isi n'ijuru bihunga mu maso hayo, ahabyo ni habakiboneka. Mbona abapfuye, abakomeye n'aboroheje bahagaze imbere y'iyo ntebe, nuko ibitabo birabumburwa, kandi n'ikindi gitabo kirabumburwa, ari cyo gitabo cy'ubugingo. Abapfuye bacirwa imanza z'ibyanditswe muri ibyo bitabo zikwiriye ibyo bakoze. Inyanja igarura abapfuye bo muri yo, urupfu n'ikuzimu bigarura abapfuye muri byo, bacirwa imanza zikwiriye ibyo umuntu wese yakoze. Urupfu n'ikuzimu bijugunywa mu nyanja yaka umuriro. Iyo nyanja yaka umuriro ni urupfu rwa kabiri, kandi umuntu wese utabonetse ko yanditswe muri cya gitabo cy'ubugingo ajugunywa muri iyo nyanja yaka umuriro. Amen. Hano Yohana yari amaze gusobanura iby'intambara ya Gogi na Magogi kuva ku murongo wa 7 kugeza ku murongo wa 10. Murongo wa 10 hagaragaza ko Yesu azafata Satani, agafata nayo mahanga yose azaba yahagurukiye kurwanya itorero mu isi, yarangiza akafata ayo mahanga yose, agaragaza ko azamanura umuriro ukabatwika, agafata Satani akamujugunya mu nyanja ya kumuro n'amazuku irimo inyamaswa n'umuhanuzi w'ibinyoma, bo bazaba bamaze imyaka 1000. Hanyuma rero Yohana amaze kubibona, we yahise kurikira Yesu. Itorero naryo abona rarizamuye, aribona arizamukanye. Niyo mpamvu we yahise ava mwiyerekwa. Ni ukuvuga ngo iyerekwa ryamwerekaga ibiri kubera mu isi ryahise rikurikira Yesu aho agiye n'itorero rye. Ku murongo wa 11 ahita abona intebe y'ubwami nini yera, ngabona niyicayeho, isi n'ijuru bihunga mu maso hayo, ngahabyo ni habakiboneka. Ahita abona none wakurikiyeho n'umuzuko wa kabiri. Ikibazo cyo kwibaza, ese koko itorero rizagera mu ijuru? Abantu baturutse mu miryango yose, mu ndimi zose, mu moko yose, mu mahanga yose, ese koko ntabwo bazajya mu ijuru ko batemwe do Jehova babivuga? Yohana abonye intebe y'ubwami nini yera, kandi ayibonye Yesu amaze gutsembesha umuriro abari baje kurwanya itorero nawe ku ntambara ya Gogi na Magogi. Nuko Yohana itazamukana n'itorero agiye kureba uburyo rigeze mu ijuru n'ibigiye kubaho. Ahita abona intebe y'ubwami nini yera, akaba ari byo dusanga hano mu gitabo cy'ibyahishuriwe Yohana. Noneho Yohana abonye itorero ko kurigezeyo, abantu bose baturutse mu mahanga n'indimi n'imiryango. Byahishuwe 7 umurongo wa 9. Ubwo Yohana noneho hageze mu ijuru arimo arabireba. Hanyuma y'ibyo mbona abantu benshi umuntu atabasha kubara, bo mu mahanga yose, imiryango yose, n'amoko yose, n'indimi zose, bahagaze imbere ya ntebe imbere y'umwana w'intama, bambaye ibishura byera, kandi bafite amashami y'imikindo mu ntoki zabo. Bavuga ijwi rirenga bati, agakiza na k'Imana yacu yicaye ku ntebe n'ak'umwana w'intama. Amen. Urumva hano Yohana abonye noneho ba bantu bose baturutse mu mahanga yose, mu moko yose, mu ndimi zose, mu miryango yose, bahagaze imbere y'umwana w'intama n'imbere y'Imana, ngo bambaye ibishura byera, kandi bafite amashami y'imikindo mu ntoki zabo. Ibi bishura byera babyambikiwe hahandi kuri ya ngingo ya 4 nababwiye, icyo bita ubukwe bw'umwana w'intama, barimo kubwitegura. Nkuko tubisanga mu byahishuriwe Yohana ibice 19 umurongo wa 7, havuga ngo tunezerwe, twishime, tuyihimbaze, kuko ubukwe bw'umwana w'intama busohoye, umugeni we akaba yiteguye, kandi ahawe kwambara umwenda w'igitare mwiza urabagirana utanduye. Ngo mwenda w'igitare mwiza niyo mirimo yo gukiranuka y'abera.
andika uti hahirwa batorewe ubukwe bw'umwana w'intama, kandi uti ayo ni amagambo y'ukuri kw'Imana. Ni ukuvuga ngo rero hariya ku ngingo ya 4 dusanga mu gitabo kuri nahishwe, twabonye ko ari itangiriro ryo kwambika umugeni ahemberwa imirimo myiza yakoreye mu isi mu gihe bazaba bamaze kwipimirwa na Yesu. Noneho binjizwe mu cyumba cyo guhembwa, bambikwe nk'abageni biteguye kwinjirana n'umukwe ari we Yesu mu bukwe bw'umwana w'intama. Nibyo bishura byera rero Yohana babonanye bahagaze imbere y'Imana n'imbere y'umwana w'intama, ngo bari bambaye ibishura byera. Ni ya mirimo yo gukiranuka yabera bakoze bari hano mu isi, nicyo gisobanuro. Niyo mpamvu Yohana babonye mu ishusho yo kwambikwa ibishura byera. Kandi ibi bishura nanone bikaba bisobanuye ubutambyi, kuko iki gishura abatambyi no bambaraga igishura muri Isiraheli, bari bashinzwe gutamba ibitambo. Bivuga ngo abizeye Yesu ni abatambyi, kandi ntabwo biswe abatambyi gusa, ahubwo bakoze n'imirimo y'ubutambyi. Niyo mpamvu twitwa abatambyi, tukaba dukora tukanasohoza imirimo yose y'ubutambyi Yesu yadusigiye hano mu isi. Rero Yohana yababonye bahagaze imbere y'umwana w'intama n'imbere y'intebe y'Imana, ngo bambaye ibishura byera, baturutse mu moko yose, mu ndimi zose, mu mahanga yose, mu miryango yose. Ntabwo ari 144,000, ahubwo nabaturutse mu moko yose, mu ndimi zose, mu miryango yose, mu mahanga yose. Hanyuma 144 byo bivugwa ku murongo wa mbere w'igice cya 7 kugeza ku murongo wa 9, ho bagaragaza ko ari abakuwe mu miryango 12 ya Isiraheli. Ntabwo babarirwa muri iki cyiciro cyo hepfo. Cyiciro cyo hepfo Yohana yabonye, naho 144 ni mu Isiraheli ya miryango. Mpamvu bavuga ngo mu muryango wa Yuda havuyemo inzovu n'ibihumbi 2, inzovu n'ibihumbi 10. Ubwo bavuga ngo buri muryango wose hagiye hakorwamo ibihumbi 12. Noneho kuko ari imiryango 12, niba muri buri muryango hagiye havamo ibihumbi 12, ubwo bitangirije hamwe ugakuba ni ibihumbi 144. Noneho Yohana niyo mpamvu avuga ngo hanyuma y'ibyo, hanyuma y'ibigeze, hanyuma yo kubona ibihumbi 144 by'Abisirayeli bacyandutse bazarokoka, barobanuwe muri bo, yahise abona noneho rero n'abandi bantu baturutse mu mahanga yose, mu ndimi zose, mu moko yose, mu miryango yose, bahagaze imbere y'umwana w'intama n'imbere y'intebe y'Imana, ngo bambaye ibishura byera, bisobanuye imirimo myiza bakoze hano mu isi, bisobanuye ko barabatambyi muri iyi si. Niko Petero yanditse mu rwandiko rwe rwa mbere ibice 9, avuga ngo ariko mwebweho muri ubwoko bwatoranijwe, abatambyi b'ubwami, ishyanga ryera, n'abantu Imana yaronse, kugira ngo mwamamaze ishimwe ry'abamagaye, kabakura mu mwijima kabagiza mu mucyo wawe w'itangaza. Twe turabatambyi rero. Nisomye ibyahishwe igice cya 1 umurongo wa 6, haravuga ngo Yesu yaduhinduriye abami n'abatambyi b'Imana ye, ariyo na se. Bivuga ngo rero turabatambyi. Niyo mpamvu Yohana yatubonye mw'Ijuru twambaye ibishura byera, kuko twakoze imirimo ya gitambyi turi hano muri iyi si. Icya kabiri ngo nuko yatubonanye amashami y'imikindo mu ntoki zacu. Ubundi amashami bisobanura intsinzi. Murabizi ko Yesu agera i Yerusalemu bwa mbere, ngo bari bafite za mashami, abagore baragiye baca za mashami, abagabo baca za mashami, basasa imyenda mu nzira, bakajya bazunguza amashami, bakavuga ngo amen, haleluya, hahirwa uje mu izina ry'Uwiteka. Bisobanuye ngo babonye intsinzi, kuko uje mu izina ry'Uwiteka ni uje gutsindishiriza Abisiraheli. Mashami rero isobanura intsinzi, isobanura gutsinda. Impamvu Yohana yababonye mu ijuru bafite amashami y'imikindo mu ntoki zabo, ni igishushanyo, ni uburyo buri symbole, kuko ibyahishwe byanditswe mu buryo buri symbole. Imana ashaka kwerekana yuko abo banesheje iyi si baratsinze, bamaze guhabwa intsinzi, banesheje iyi si. Niyo mpamvu usomye hano ku murongo wa 11 cyangwa uhere ku murongo wa 13, haravuga ngo umwe muri ba bakuru arambaza ati, aba bambaye ibishura byera ni bande kandi bavuye? Ndamusubiza, ni mwami wanjye, ni wowe ubizi. Arambwira ati, aba ni abavuye mu rurya mubabaro mwinshi, kandi bameshe ibishura byabo, babyejesha amaraso y'umwana w'intama. Nicyo gituma baba imbere y'intebe y'Imana, bakayikorera mu rusengero rwayo ku manywa na nijoro, kandi yicaye ku ntebe izababambaho ihema ryayo.
ntibazicwa n'inzara ukundi, kandi ntibazicwa n'inyota ukundi, kandi izuba ntirizabica cyangwa icyokere cyose, ku mwana w'intama uri hagati y'intebe y'ubwami azabuhira akabaragira amasoko y'amazi y'ubugingo, kandi Imana izahanagura amarira yose ku maso yabo. Ni ukuvuga ngo rero aha Yohana arabwiwe ngo bavuye he? Ati nabavuye muri ryo mubabaro mwinshi. Bivuga ngo banesheje umubabaro mwinshi, baratsinze, bambaye ubutsinzi. Ni mpamvu mu buryo buri sembori Imana yamweretse ngo bafite amashami y'imikindo mu ntoki zabo. Aha rero twa turi kureba mbese itorero rizagera mu ijuru. Abatemwetu Jehova ko bavuga yuko batazagera mu ijuru, ahubwo bazajya mu ijuru ari 144,000. Ikinyoma. Abatemwetu Jehova ni abafirimaso, barayobya abantu benshi kwisi. Nshuti z'Imana mube maso, mwereke twiga ibyanditswe byera, niho tuzamenya ukuri kuzuye. Bibiliya irabyuzuza neza kabigaragaza. Yohana arababonye mu ijuru, abo mu mahanga yose, mu moko yose, mu ndimi zose n'imiryango yose, basesekayeyo bambaye ibishura byera kandi bafite amashami z'imikindo mu ntoki zabo. Bisobanuye ngo baratsinze, batsinze iyi si. Ngiye kuvuga ibintu bigeze kuri bitatu. Turi mu gitabo kuri nahishwe, ni kintu cyo turimo kwigisha dusobanura. Izo nyigisho ziri mu gitabo kuri nahishwe. Hari ibitangaza bitatu bizaba mu ijuru, bizaba kuri buri muntu wese uzaba ugeze mu ijuru. Igitangaza cya mbere ni ikihe? Igitangaza cya mbere ni ukuzibona wowe wibonyeyo, wisanzeyo. Niba hari ikintu gikomesha tuzima, ni ukuzabona wisanze mu ijuru. Abantu benshi mu isi bafite ubuyobe bwinshi butandukanye. Abantu bafite inzira nyinshi z'agakiza bihimbiye, kandi Yesu ari we nzira n'ukuri n'ubugingo. Abantu bari guhura n'inyigisho z'ubuyobe nyinshi. Abantu bageze ku rwego rw'uko bahakana ko Bibiliya atari ijambo ry'Imana, kandi benshi abanyabwenge bize nibo ba mbere bamaze guhakana Bibiliya ko atari ijambo ry'Imana, kandi benshi babaye mu madini babanza kubyemera, none nyuma bashoje bavuga ngo birase ijambo ry'Imana. Padiri nawe yagezaho arayireba abura uko yabihakana ko Bibiliya atari ijambo ry'Imana, gusa arivugisha ngo ni amayobera matagatifu. Iri jambo ryonyine ngo ni amayobera matagatifu nuje kwerekana ko Bibiliya atari ijambo ry'Imana, kuko Bibiliya ni urwandiko Imana yandikiye itorero ryayo, kandi itorero ryitwa umugeni wandi wa Kristo. Ibyahishuwe mu bice 21 umurongo wa 9 n'uwa 10, Bibiliya tubwira ngo haza umwe wo muri ba bamarayika 7 bari bafite za nzabyanwe zuzuye ibyago 7 by'imperuka. Avugana nanjye arambwira ati, ngwino nkwereke umugeni, umugore w'umwana w'intama. Anjyana ku musozi munini kandi muremure ndi mu mwuka, anyereka ururembo rwera Yerusalemu rumanuka ruva mu ijuru, rwiteguwe nk'uko umugeni arimbishirizwa umugabo we, rufite ubwiza bw'Imana, ngo kurabagirana kwarwo kwasaga nk'uko ibuye ry'igiciro cyinshi cyane, nk'ibuye ryitwa yasipi ribonera nk'isarabwayi. Umugeni, urumva aramubwiye ngo ngwino nkwereke umugeni, umugore w'umwana w'intama, ni itorero rye. Tuzabigarukaho ngaho turi kwiga inyigisho neza mu buryo bwitonze, no muri cya gitabo turi kubabwira cy'ibyahishuwe tugiye kuzasohora, kandi turabasaba support yanyu kuko kizaba kirimo ibintu byinshi byabafasha. Rero itorero rya Kristo ryitwa umugeni wa Kristo, rikitwa inshuti ya Yesu, Yesu akitwa umukwe waryo. Yaryandikiye urwandiko rwitwa Bible. Ntabwo rero ufite sheri wawe, wowe nkurikiye ufite fiancé cyangwa ufite sheri wawe mukundana n'abari muri copinage, ni gute ushobora kwandikira sheri wawe amagambo ajimije atabasha gusobanukirwa kandi umukunda? Bibiliya ntabwo ari amayobera matagatifu nk'uko padiri abivuga. Imana yatwandikiye urwandiko kandi rurasobanutse neza. Umuntu urusomye ashaka gukizwa akarubamo atabyigishijwe na bishop runaka, wakarufata akarusoma agapfukama agasenga ati, Imana ndashaka kusobanurira iyi baruwa yawe wanyandikiye.
umwuka wera yaje mu isi kugira ngo adusobanurire. icya mbere Yesu yaravuze ngo azenda kubye abitumenyesha. icya kabiri Yesu aravuga ngo uwo mwuka naza ngo azatwibutsa n'ibyo Yesu yasize avuze. umwuka wera ari hano mu isi kugira ngo adushoboze, atwumvishe, atwigishe gusobanukirwa urwandiko. abantu bose bavuga yuko Bibiliya atari ijambo ry'Imana bamaze kwatakwa n'umwuka wa antikristo w'ubuhakanyi bwo guhakana Kristo Yesu, kuko iyi Bibiliya ni Yesu wenyine uyanditsemo, niwe uvugwamo. kandi Bibiliya igaragaza ko Yesu ari we Imana yaremesheje isi. Imana yabwiraga Yesu ngo vuga ngo habeho iki kikabaho. Yesu akabivuga ati iki kibeho kikabaho. Niwe Imana yaremesheje isi. Abaheburayo igice cya 1 kugeza ku 3 aratubwira ngo kera Imana yavugane na basogokuruza mu kanwa k'abahanuzi mu bihe byinshi no mu buryo bwinshi, naho muri iyi minsi y'imperuka ngo yavuganiye natwe mu kanwa k'umwana wayo uwo yaremesheje isi, ngo uwo kukarukura bagena ku bwiza bwayo n'ishusho ya kamere yayo, ngo kandi akaba ari uramiza byose ijambo ry'imbaraga ze. Rero Yesu niwe Imana yaremesheje isi. Yaramubwira ngo Yesu mwana wanjye vuga ngo ntihabeho ubutaka. Yesu ati habeho ubutaka bukabaho. Noneho iyi Bibiliya rero ni Yesu gusurimo. Umuntu rero wakana ko biratari ijambo ry'Imana yamaze guhakana Yesu na antikristo, nawe ni antikristo. Kuko Yohana yaravuze ngo bana bato mube maso mwumvishe ko mu minsi y'imperuka hazaza antikristo. Ariko nashaka kubabwira ko hamaze kwaduka ba antikristo benshi. Umuntu wese wakana Bibiliya katari ijambo ry'Imana ni antikristo, kuko ijambo ry'Imana ni Yesu gusa. Yaba mu isezerano rya kera batubwira ko isezerano rya kera ryari ishusho n'igicucu cy'ibizaba, ariko umubiri wabyo ukaba wari ufitwe nande na Kristo. Bivuga ngo ni ishusho y'umubiri wa Kristo, ni ifoto y'umubiri wa Kristo. Noneho Kristo yari yiziye atanga isezerano rishya rero Matayo kugeza mu byashowe. Noneho umuntu rero ufata isezerano rya kera, isezerano rishya byose akabihakana, uwo ni antikristo, kuko ari guhakana Kristo. Murumva ikibazo abantu bafite? Padiri ati namo yo matagatifu, Bibiliya ni urwandiko twandikiwe na sheri wacu Yesu Kristo umwami wacu, umukwe wacu wadukoye amaraso y'igiciro cyije, uzaza gutwara bamwizeye. Ntabwo yatwandikira ibintu tutazi, tutwasoma ntitubyumve, kandi akeneye ko tubisoma ngo biduhumurize, tumenye neza igihe agomba kugarukira, tusobanukirwe urukundo yadukunze. Rero umuntu bisoma ntabyumve nuko ataragira umutima wo kubisoma ngo abibemo afite n'inyota yo guhinduka gase n'Imana. Naho Bibiliya ni ijambo ry'Imana. Noneho kubw'iyo mpamvu rero inyigisho ni nyinshi z'ubuyobe, hakaba n'abandi bari guhakana Bibiliya katari ijambo ry'Imana. Abandi bakavuga ngo ni igitabo cyazanywe n'abakoroni, ngo abazungu barakizanye. Mweretse ko umugabo witwa Mugabo John, yitwa John Mugabo, afite radio sija kwibabwira mutazajya kuyoberaho abadakomeye. Niwe wenyine wafashe Bibiliya aratinyuka aravuga. No mu filozofe John Mugabo yize filozofi muri Egiputa, uko arabyivugira, kandi yagiye ari teoloji agiye kwiga, kumba agiye kwiga filozofi. Yahakanye ko Bibiliya atari ijambo ry'Imana, arabihakana, arayijombora, agaragaza ko atari ijambo ry'Imana. Kandi abarokore benshi baramukurikiye barabyizera ko Bibiliya atari ijambo ry'Imana. Niba atari ijambo ry'Imana, abo barokore barekura uburokore baba bapagani burundu, kuko ibyo bizeye ni biri muri Bibiliya. Be gukomeza kwitwa abakristo, kuko Kristo avugwa muri Bibiliya. Ni bibera abapagani bivaneho izina ubukristo, bivaneho n'uburokore, bisubire ku nkurwagwa za surudiwiri n'ibindi za mukubita umwice na za kizose n'imimanura jipo. Njya numva ngo hariho n'inzoga zitwa ngo ni umumanura jipo n'ibindi. Bibera abapagani n'ubundi nyine basubiye mu byo bawuzemo kamere yabo ya kera. Ariko biya ni ijambo ry'Imana. Noneho ibyo bintu byose kugira ngo uzabashe gutambuka aho hantu wisanga ugeze mu ijuru, ni igitangaza gikomeye. Ntabona uko nyivuga. Igitangaza cya mbere kizabera mu ijuru, wowe uzajya wowe ukabona kikubayeho. Igitangaza cya mbere kizabera mu ijuru ni ukubona wowe wisanzeyo, ukabona uriyo, ukabona ugeze imbere ya Yesu. Oh haleluya! Icyo ni igitangaza gikomeye. Niyo mpamvu turashyashya tukubita ibintu, turagerageza gukizwa ngo turi ko tuzagerayo, kandi amaherezo tuzagerayo. Igitangaza cya kabiri kizabera mu ijuru ku bantu bazaba bashyitseyo ni ukubona uwo watekerezaga kazagerayo utamubonyeyo.
yanababwiye ibitangaza bitatu, oya ni ibitangaza bibiri, ni bibiri bizaberayo. Icyambere tubonye ko ni ukuzibonayo ubwawe, ukibonayo. Wajya guvatsa koko nzagerayo, gusa nzashikayo koko, akusi ubwo ko ijuru ribaho, akusi ubwo ko ibi bintu binyuramo, ibigeragezo, izi ntambara, ukunyizwa bikanga, ubwo ko nzagerayo kweri. Yes, uzabona ari igitangaza. Gusa ntabwo sinabona uburyo mbigereranye, sinabona iyo igitangaza, sinabona icyo mbigereranye nacyo. Igitangaza cya mbere no kuzibonayo. Igitangaza cya kabiri ni ukuzabona uwo watekerezaga ko azajyayo utamusanzeyo, ukabona ntawe ubonyeyo kandi wizi ko azajyayo. Wajya kumureba ukuntu ashyashyana, ukuntu asenga, ukuntu aririmba, ukuntu avuga ubutumwa, ukuntu ukabona ntabwo agezeyo. Bene data nayo babwire ngo abo twiga dutekereza ko batazajya mu ijuru, tuziro duhuriyeyo. Abo twatekereza ko bazajyayo muzabona benshi batagezeyo. Mwirwa mubarebera mu makositime, mu makaruvati, kuko banigirije ngo bazi guhagarara ari barebare, bafite ibihagararo ngo bazi. Woye ntabwo ari ibyo bisobanura ko bazajya mu ijuru. Uzatangazwa no kubona uwo watekerezaga ko azajyayo utamusanzeyo. Ntabwo kuba umuntu yambara kositime akarirwa agendana iki gitabo, akaba afite ibikapu bitagira ingano, akaba afite imodoka nziza, akaba ahagaze imbere y'abantu barenga 10,000 by'abantu, agakubitamo bya bipindi byo kubeshya, ubundi mukamuha ibya 10 n'amaturo, bisobanuye ko azajya mu ijuru. Ntabwo kuba ubona abantu bicaye muri ariya mazu yitwa isengero barenga 5,000 7,000, bageze mu 3,200, bageze muri 500, bisobanuye ko bazajya mu ijuru. Wapi? Ishusho y'abazajya mu ijuru tuyireberamo ahangaha, tuyireberamo aha. Iyo tutakubonyemo ahangaha ngo tubone ibyo ukora, uko witwara, tubishakira amanga ngo tubikuboneho. Ubutumwa uvuga niba budahura n'ukuri kw'ijambo ry'Imana, ndakurahiye ntabwo uzashikayo. Rero ni ibitangaza bibiri bizabera mu ijuru. Igitangaza cya mbere ni ukwibona ugezeyo. Igitangaza cya kabiri ni ukuba uzi ko watekereza ko uzasangayo utamusanzeyo. Wifurije inshuti yanjye kuzibona mu ijuru. Iki gitangazo zakigirirwa, ndabikwifurije. Tugiye gusenga Imana, twa turi kugaragaza uburyo itorero rizagera mu ijuru. Yohana yaribonye risesekaye mu ijuru, abona Yesu ritambukana hagati y'abamarayika, bari kuvuga ati ni karibu, murakaza neza, mwinjire mu munezero wa so. Bona abamarayika ngo bahagaze twese dutambuka. Utaha nzabereka mbereke ikiri gitangaza gikomeye noneho kirenze kizabera mu ijuru. Nzakibabwira, mbabikiye ibanga rikomeye, gikomeye, kigaragaza agaciro k'umwana w'umuntu, uburyo umuntu arusha agaciro abamarayika ndetse n'ibizima. Iki nzakibabwira nitonze, nzafata n'iki gitabo kuri nayishwe tugisome neza, muzabyumva. Ariko mbifurije kuzagera mu ijuru. Itorero rizazamurwa, itorero rizagera mu ijuru. Turabibonye Yohana ribonye risesekaye mu ijuru, aho umwe mu bakuru yaje akabaza Yohana ngaba bambaye ibishura byera ni bande kandi bavuye he? Ndamusubiza ni mwami wanjye niwo biza. Arambwira ati abana bavuye mu ry'amababaro mwinshi kandi bameshe ibishura byabo, babyejesha amaraso y'umwana w'intama, ngo nicyo gituma baba imbere y'intebe y'Imana bakayikorera mu rusengero rwayo ku manywa na nijoro. Kandi yicaye ku ntebe izababambaho ihema ryayo, ngo ntibazicwa n'inzara ukundi, kandi ntibazicwa n'inyota ukundi, kandi izuba ntirizabica cyangwa icyokere cyose, kuko umwana w'intama uri hagati y'intebe y'ubwami azabaragira, akabuhira amasoko y'amazi y'ubugingo. Kandi Imana izahanagura amarira yose ku maso yawe. Amen. Reka dusenga Imana, hanyuma rero mbifurije kuzagera mu ijuru. Nta kindi gisabwa gusa ni ukwizera Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe, ni ukumwakira ukamenya ko ufite icyaha cy'inkomoko ya muri Adamu. Tuma turategura kubigisha ubutumwa bwiza icyo ari cyo, no gusobanurira abari mu isi ngo bamenye icyo basabwa kugira ngo bazahabwe ubugingo buhoraho, no gusobanurira abantu icyazanye Yesu mu isi, kuko ubutumwa bwiza bugizwe n'ingingo 5.
ingingo zingahe? eshanu. Ingingo ya mbere ni ukuvuga kwa Yesu, ingingo ya kabiri ni ugupfa kwa Yesu, ingingo ya gatatu kuzuka kwa Yesu, ingingo ya kane kugaruka kwa Yesu, ingingo ya gatanu ni urubanza rw'iteka hakubiyemo n'ubugingo buhoraho. Ibyo nibyo bigize ubutumwa bwiza ubwami bw'Imana. Iyo niyo package Imana yahaye itorero rigomba kujyana bikagera ku isi yose. Kuvuga kwa Yesu, gupfa kwa Yesu, kuzuka kwa Yesu, kugaruka kwa Yesu, urubanza ku batuye isi ndetse n'ubugingo bw'iteka kubaha Imana. Umuntu utigisha ibyo ni umuyobe, utigisha ibyo ari kujisha abantu. Yesu gusa niwe twahamagariwe kubwira abantu, wahamagariwe kubwira abantu Yesu, abantu bakamumenya bakamusobanukirwa. Tugasobanura umuntu no gucumura kwe, tugasobanura umuntu no kuzurwa kwe. Icyazanye Yesu mwiza ni uko tuzura kongera kutwungana Imana. Igihe cyose utarizera Yesu Kristo, idini rya ryo ryose wagiyemo, niba wizera Branham, ukaba wizera Rwose, ukaba wizera Muhammad, ukaba wizera Ellen G. White, ukaba wizera Papa, ibyo bikabanza kuba kukubera inkingi ikugeza kuri Yesu, menya ngo urarimbutse, nta bugingo ufite. Yesu wenyine inzira, ukuri n'ubugingo, niwe wenyine. Bifurije kwizera Yesu. Ibyo tuzabikorera inyigisho kugira ngo abantu bose babyiga bimenye. Rero bene data, tuzagera mu ijuru. Ndasaba umuntu wese waridukurikiye ngo inshuti yanjye izere Yesu niba utaramwizera. Nawe wari warasubiye inyuma, iki ni cyo kugira ngo ugarukire Yesu. Yesu ateze amaboko, aracyavuga ngo mwese abarushye n'abaremerewe muze musange ndabaruhura. Uyu ni wo munsi wo gukirizwamo, uyu ni wo munsi wo kwezerezwamo. Uyu munsi numva ijwi ry'Imana, ntawe nangira umutima. Wowe wari uko iki kiganiro, garukira aho ngaho mu byo wari urimo, wongere ugarukire Yesu. Niba utaramwizera nawe umwizere, kuko ari we nzira, ukuri n'ubugingo. Reka dusenge Imana. Mana, turagushimiye kubw'ijambo ryawe, da sovere brere shaho takisi di blini for eyes. My we azere de takose de shlais bre fowe azidi binishani grome. Turagushimiye kubw'ijambo ryawe, turagushimiye kubw'ijambo ryawe, turagushimiye kuvuganye natwe, turagushimiye uzaduherezo ryiza, uzaduherezo ryiza, uzaduhe gusoza neza. Haleluya. Bari mu isi bose bumva ubutumwa bwiza, bahindukire bakumenye. Watugeneye ubugingo buhoraho, watugeneye ijuru, wadusezanije ko tuzagusangayo tukazabanayo. Turagushimiye ko kandi tuzabana nawe. Habwe ikuzo n'icyubahiro, tubyambaje twizeye mu izina rya Yesu Kristo, amen. Imana ibaho umugisha nshuti z'Imana, Imana ikomeze kubitaho. Bifurije kuzagera mu ijuru, tuzahurire mu izina rya Yesu, amen. Azaba afite ingororano yo guhema buri wese, guhana n'imirimo yakoreye hano ku isi. Nawe nshuti yanjye aza kwambika ikamba.